ikintu cyanteye ubwoba mu isi ya jenoside yabaye yose igitangira nari ndi kumwe n'umukozi dukura ahantu imyumbati dushaka kuyinika arambwira ngo erega barampamagara iwacu hari agasozi twari munsi yako ahantu hege hegereye igishanga turi hejuru yacyo ngo erega ngo nimushaka ngo muzamuke ngo uko mutazanayirya se hari saa 12 n'igice aho twari turi mu nzu n'abana banjye n'abandi baturanyi haje igitero kizenguruka inzu bakubitse harimo amadirishya byose atugwamo icyo gihe nahise ngaragarizwa neza ko ibyacu birangiye nagize ubwoba birumvikana kuko nabwiye ko nari umupolisi wa komine abantu bahungiye ku biro bya komine Kanzenze turabarasa hamwe n'abasirikare twari turi kumwe n'abajandarume muri abantu bapfuye aho ngaho rero harimo abantu twari duturanye bayobora aho ngaho bapfiriye cyane cyane ko hari n'ibikorwa byagiye binageragezwa byagendaga bigaragaza ko uburyo bwo gushaka kwica abatutsi mu buryo bwo kubamaraho sinshobora ahubwo ngomba gukora ibishoboka byose ngashaka ikintu cyatuma ngira imbaraga zo gushaka uburyo narengera umuntu nubwo yaba umwe narengere abeho narifite umugabo n'abana batatu ariko bose baragiye ari umugabo n'abana bose sigara ndi njyenyine ubu nabonaga batema abantu ku kiliziya nanjye aribwo bantemye ku kiliziya cyangwa urabona iyi n'imipanga hari ibindi mutabona nicyo kintu cyanteye ubwoba biza kunyubaka rero bituma no mu nyigisho baduha mu kwigisha n'amahugurwa bituma ngira umutima wo kubabarira ubu narabyakiriye kubabarira ni ikintu umuntu yikorera ku giti cye ntabwo ubabarira umuntu kubera ko agomba imbabazi zawe nta n'ubwo umubabarira kubera ko izo mbabazi azigomba umubabarira kugira ngo wowe ubwawe ugire amahoro muri wowe nyuma gacaca zibaye narabyireze kandi zabaye n'ubundi ndaho ngaho iwacu ahantu nagendaga nk'inshuro eshanu zirenze zirindwi nkajya mu kiliziya nkasaba imbabazi baba bafite abantu bapfuye kuri komine nk'imbabazi bakazima turi bamwe nta vangura ntacyi rwose ibyo bituma rero numva nta rubanza nta na rutoya ngifite kuri bariya bantu gusa mbabaye ariko nkumva yuko n'abatari bahubwo ari ibyabakoreshaga narababariye cyane ntago nabonye jenoside ariko nabonye ingaruka zayo ndazibona mu buzima bwanjye mpaka aho ngeze aha ngaha
nagendanye no gukora kugira ngo nereke umubyeyi wabonye ko arangiye mwereke ko ndahari kandi nagera kuri cyimbo cy'undi wari wese cyangwa se umujene muri rusange ngira ngo nereke isi ndetse nigishe n'abato kuri njyewe ndetse n'abutungana ibyabaye mu Rwanda. Urubyiruko nitwe imbaraga z'igihugu, nitwe ejo hazaza h'igihugu, nitwe u Rwanda rutegerejemo ejo hazaza. Hari abantu batanze ubuzima bwabo kugira ngo iyi saha tube turimo. Rero natwe tugomba gukomereza aho bagejeje. After 1994, our people were completely broken. But we made three fundamental choices that guide us to this day. We chose to stay together. We chose to be accountable to ourselves. We chose to think big. There is more hard work ahead of us, but Rwandans, we are ready. Tubifatanyije ari urubyiruko tukigira ku bakuru ibyo batugezezeho, tukagera ikirenge mu cyabo aho bagezeze bakora, natwe tukafatiraho kugira ngo no kuba na bumwe mu bakontribuwa kugira ngo tugire aho tuva, tugire n'aho tugana. We are truly the first generation of Rwanda who have a place we call home for all of us. I want Rwanda to be the example to each and every country around the world. I want to be the example to each and every woman in Rwanda. Afite amahirwe ntabwo agomba kuyapfusha ubusa. Nitugira ubushake byose tuzabigeraho. Nk'urubyiruko nta gucika intege, ni ugutera imbere. Ugomba gushaka ikiguteza imbere, mbese muri make byose birashoboka.